Abadukurikiye mwese nongeye kubashimira ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Ndabashimira ko mugenda mubana natwe kuri uru rubuga Alpha and Omega TV. Turabashimira kuko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu, kandi turabashimira kubwo gukurikira no guteza imbere umurimo w'Imana. Nk'ibisanzwe ni ya nshuti yanyu ngarutse kuganira namwe. Amazina yanjye nitwa Pasteur Ndayisenga Trésor, ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu umwe. Nkaba nishimiye ko twakongera kuganira umwanya mutoya aka kanya tuganira gato ku ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire gato ku ijambo ry'Imana, hanyuma dusenge dukomeze tuganire. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu Baheburayo ibice 11 umurongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo kwizera niko kutumenyesha rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bizaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutarareba ko ari iby'ukuri. Amen. Reka dusomere rimwe no mu Befeso kugira ngo tuhavire rimwe. Abefeso 3 ibice 20. Abefeso 3:20 haravuga ngo nuko ibasha gukora cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Amen. Ngo nuko ibasha gukora cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga kwizera. Kwizera. Ese umukristo wizera ameze ate? Umukristo wizera ateye ate? Umukristo wizera akora ate? Ndagira ngo mwene data muri aka kanya ugarure ibitekerezo byawe, ugarure umutima wawe, tuganire gato ku ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana kugira ngo tubashe kuganira. Mana, turagushimiye kubwira ijambo tugiye kuganira. Turakwinginze kugira ngo ikitavuga Imana cyose gikutsindwe mu izina rya Yesu. Ahabwe imbaraga z'Imana bari zo zigaragara, ubutware bw'Imana bari bwo bugaragara, ubutsinzi bw'Imana bari bwo bugaragara. Tuyoborwe n'Imana kandi tubane n'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga kwizera. Mana, utwagure, utwubake, ikitavuga Imana cyose gitsindwe mu izina rya Yesu. Ahabwe imbaraga z'Imana bari zo zigaragara mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga kwizera. Kwizera ni iki? Ku muntu w'umukristo, kwizera niyo ntambwe ikomeye ituma umuntu abasha kugirana ubusabane n'Imana. Kwizera nibyo bintu byonyine bituhuza n'Imana. Ni ukuvuga ngo twebwe nk'abakristo, uri umukristo udafite kwizera, ubukristo bwawe hari ikintu buba bubura kandi gikomeye. Ariko iyo ushaka kugira ngo ubukristo bwawe bugire ikintu kigira gikomeye, ni ukugira kwizera. Kwizera ngo ni ukwizera tukamenya ko ibyo twabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Ni ukuvuga ngo dufata ibintu tubwirwa tukabishira mu byiringiro, hanyuma twamara kubishira mu byiringiro tukabyizera, hanyuma twamara kubyizera Imana ikabiduheramo umugisha. Yesu ashimwe. Ku bakozi b'Imana cyangwa ku bakristo, umukristo udafite kwizera, ubukristo bwe buba bucagase. Ariko umukristo nyakuri nugira kwizera, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo dusenga Imana mu kuri ndetse no mu mwuka. Iyo dusenze Imana mu kuri no mu mwuka, Imana itwongerera kwizera, Imana iradufasha. Ikintu gituma tuba abakristo, ikintu gituma tugirana ubusabane n'Imana, ikintu gituma tuganira n'Imana, nuko twizera. Iyo dusenze tubwira Imana mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Nayo ikadusubiza mu buryo bw'umwuka. Yesu yigeze abwira abigishwa be, arababwira ngo nimuntegerereze ku musozi, muntegereze mu cyumba hejuru, ngo azamuka mu ijuru. Arababwira ngo nintaza, ngo umwuka wera natabamanukira ntago nzabafasha. Ngo arangije ngo ababuha umufasha, umwuka wera arabamanukira, araza abana nabo. Ngo nuko ngo umuriro w'umwuka wera uramanuka, ngo bavuga indimi nshyashya. Ikintu cyatumye umwuka wera ubamanukira, ngo bahuje umutima, bahuza no kwizera, ngo hanyuma ngo igihe cya Pentekote ngo umwuka wera arabamanukira. Yesu ashimwe cyane. Ikintu gituma umwuka wera amanukira abantu nuko bagira kwizera. Udafite kwizera ntabwo umwuka wera kumanukira. Satani ikintu adushakaho ni iki? Satani arwanya kwizera kwacu kugira ngo tutabasha gukora icyo Imana yatugambiriye. Ni ukuvuga ngo Satani muri we ahoraga arwanya kwizera kwacu, bigatuma imbaraga z'Imana zisenyuka ku buzima bwacu, bigatuma imbaraga z'Imana ziteshwa agaciro ku buzima bwacu. Ndagira ngo mbibutse wa mugani w'umwana w'ikirara. Ngo igihe kimwe umwana w'ikirara yatse umugabane umubyeyi we, ngo yaka umugabane umubyeyi we, ngo arawutwara, aragenda arawusayisha, arawurya, arawumara, kugeza igihe wa mwana w'ikirara yabuze umutungo wamushiranye urashira burundu. Ngo umaze kumushirana burundu, ngo aragenda ajya kuba umushumba w'ingurube, ajya kuragira ingurube, akajya asangira n'ingurube. Kandi yaravuye iwabo hari ibyo kurya byinshi, hari ibyo kunywa byinshi, ariko kubera kuba umwana w'ikirara, arangije ibi byose arabisiga akurikira ababyeyi be.
akurikira kujya kuba uwo mwana w'ikirara. Ngo nuko umwana agira kwizera mu mutima we, aravuga ati ariko ibyo ari byo byose data mufitiye icyizere, ni umunyamuhwe, nambona azongera ngirira imbabazi, azongera ngirira ibambe. Ngo nuko ngo umwana ngo aravuga ngo ubu umutungo twari dufite iwacu, twari dufite amashyo, twari dufite inka, twari dufite ibintu byose, none ngiye kwicwa n'inzara, ngiye kuba umwana w'ikirara, ngiye kuba inzererezi kubera ko nari imitungo data yampaye umugabane wanjye nkawumara. Ngo umwana aravuga ngo ya ngo reka ntege nsubire iwacu, ibyo ari byose data azanyakira. Uwo mwana kuko yari afite kwizera, akagirira se icyizere, akavuga uko byagenda kose nubwo nakoze amakosa ariko data azangarukira. Ngo nuko umwana ngo ahambira ibintu bye aragenda. Bakristo bene data, iyo twizeye Imana igitugirira neza. Ushobora kuba ukora ibyaha cyangwa ugakora ibyangwa n'amaso y'Imana, ariko ikintu gikura ku Mana, Satani aravuga ngo ntiwegere Imana izakwica, ntiwegere Imana izakugirira nabi. Ariko iyo ufite kwizera ukavuga ngo Imana yanjye ni inyembabazi, Kristo wanjye ni umunyembabazi, azangirira ibambe, azangirira imbabazi, Kristo ajya abasha kugutabara. Imana ishimwe. Muri aka kanya ndakwifuriza kugira ngo ugire kwizera, kugira ngo Kristo abashe kugutabara. Ese mwene data, waba uzi kwizera icyo ari cyo? Kwizera ni ukwizera tudashidikanya ko ibyo twabwiwe n'Umwami Imana izabidusohoreza. Tugomba kugirira Imana yacu icyizere, tukumva ko Imana ishoboye, tukumva ko Imana ikomeye. Ikintu kidushoboza nta kindi ni ukwizera Umwami Yesu ko ashoboye kandi ahambaye. Imana yacu ishimwe. Ngo nuko wa mwana ngo aragenda ngo agera kwa se. Ngo ageze kwa se, Yesu ashimwe, ngo ageze kwa se, ngo ise abwira, ngo amubonye ku marembo, ngo aravuga ngo yo, ngo dore wa mwana wanjye. Ngo arangije ngo agenda kumutangirira ku marembo, ngo amwakirane ubwiza uko bari baramushatse baramubuze. Ngo nuko ngo wa mwana ngo abonye se, ngo arapfukama aravuga ngo data, narahemutse, umutungo wampaye narayiriye, nayifashe nabi, narayashashije, ariko ndakwinginze kugira ngo mbabarire. Isa aravuga ngo umwana wanjye bwagarutse, ngo Isa yikuramo ikanzu nziza, ngo arayimwambika. Ngo arangije ngo yikuramo n'impeta ye, ngo arayimwambika. Ngo arangije aravuga ngo nimubaga ikimasa cy'umushishe, kuko uyu mwana yaje kubana natwe. Aravuga ngo nimumugirire neza kuko uyu mwana yagarutse mu rugo. Yesu ashimwe. Ngo nuko ngo babaga ikimasa cy'umushishe, ngo barangije ngo bakira uwo mwana. Mukuru we wari ufite kwizera guke, ngo agira uburakari bwinshi n'umujinya mwinshi. Aravuga ngo uyu mwana ko uyu mwana murumuna wanjye mwamuhaye umunani wose, mumuha ibintu byose. Ngo arangije atonganya se, ngo none ngo ngiye ntiwigeze umpa agatama cyangwa ihene ngo nsangire n'abavandimwe. Nuko ngo Isa aramubwira ngo uyu mwana yarahemutse, ariko kuko agarutse mu rugo twamwakiriye, tumubagira ikimasa cy'umushishe, kuko ni umwana mu rugo, ntago ari rubanda. Ariko se wowe wigeze ukenera intama cyangwa ikintu ngo ugisangire na bagenzi bawe ngo ndakikwima? Isa aramubwira ngo ibintu byose biri mu rugo ni ibyawe. Natwe rero ndagira ngo mbabwire ngo ibintu byose twasabye Imana cyangwa ibintu byose dusengera, Imana yarabiduhaye. Icyo bidusaba ni iki? Ni bisaba kwizera, tukongera tugasenga kugira ngo dukureho umwuka wa Satani, ariko ibyo dusaba byose tuba tubifite kuko Kristo aba yarabiduhaye. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo kwizera kwacu rero niko kudutera gukorera Imana. Kwizera kwacu niko kudutera kuvugira Imana neza. Ndagira ngo mbabwire ngo bene data, kwizera kwacu niko konyine gutuma Imana ivugana natwe, niko konyine gutuma Imana ikorana natwe. Imana yacu ishimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo rero kwizera, iyo umuntu afite kwizera, ibintu byose dukorera ni ukuvuga ngo bisaba kwizera. Ibintu byose dukorera bisaba kugira ngo tube twarizeye Imana tudashidikanya. Ngo kwizera no kwizera ibyiringirwa tudashidikanya ko twabihawe n'Umwami Imana kandi tuzabibona. Ni ukuvuga ngo uyu mwana ngo kubera ko kwizera kwe kwari guke, arivumbura arangije aragenda. Ariko iyo kwizera kwacu ari kunini kandi guhagije, niko gutuma Imana itugirira neza. Yesu ashimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo muri aka kanya twizere Imana, kuko ibyo dusaba Imana byose yarabiduhaye. Ibyo dusaba Imana turabifite. Ahubwo icyo tugira ngo dupenetre isengesho ryacu turyerekeze hahandi. Umwana w'ikirara yagize kwizera, agirana ubusabane budasanzwe na se. Umwana w'ikirara yagize kwizera, arangije Isa mugarura mu rugo. Nawe ushobora kwizera, Imana ikakugarura mu rugo. Dusoreza kuri uyu murongo twasomye, twasomye mu Befeso ibice 3 umurongo wa 20. Haravuga ngo nuko Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twizeye ndetse n'ibyo dutekereza, nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Yesu ashimwe. Ngo nuko Imana yacu ibasha gukora, haleluya, nuko Imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza, ngo nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Amen. Ndagira ngo muri aka kanya twongere twizere Imana ko Imana yacu ibasha gukora ibyo twasengeye ndetse n'ibyo twasengeye. Ntuzishukwe ko amasengesho usenga ari yatuma Imana
igusubiza, ahubwo kwizera kwawe niko gutuma Imana yacu igusubiza. Haleluya. Kwizera ufite niko gutuma Imana igusubiza. Hano Abefeso babivuga ngo cyari igihe cyari kigoye, mu Befeso bakoreraga ibigirwamana ngo bashushiraho ikigirwamana ngo bagishiraho amabere menshi, ngo washaka konka kwibere ry'amafaranga konka kwibere ryacyo, washaka konka kwibere ry'urubyaro kwashiraho ibyo bintu, ngo nuko ngorangije ngo barajyaga bamena amavuta mu mutwe hejuru ku kigirwamana ngo yaerayo, ngo umuntu wese konka muri ibyo bintu, ngo bizira muri ibyo bigirwamana, ngo ariko babona bidahagije ngo bakodesha indayi 1000 ngo bazishiraho ngaho ngo zikazajya zishengerera, wowe wagerayo ngo kugira ngo ikigirwamana kikumve neza ngo bagashengerera basambana, ngo umujyi wa Efeso urapfapfana kuko bari barabonye amafaranga menshi, ngo urapfapfana, ngo ariko hirya y'umujyi ngo barandika baravuga ngo hano hari Imana itazwe. Ngo Paulo agezeyo ngo arababwira ngo ibi bintu mukora sibyo, arangije arababwira ngo ariko arababwira ngo iyi mwana mwanditse ngo itazwi niyo ngiye kubabwira, niho yuzuriye umwuka wera, aravuga ngo nuko Imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ibyo mwibwira ndetse n'ibyo mutekereza. Mwene data, kwizera kwawe niko kuguhesha gukora imirimo y'ubutwari, kwizera kwawe niko kuzagutabara. Iyo wizeye Imana ikugirira neza, iyo wizeye Imana iragufasha, iyo wizeye Imana iragutabara. Reka muri aka kanya dusenge, ariko nkwifuriza kugira ngo aka kanya wizere nanjye nizeye. Ushobora kwizera kwawe ari gukeya, hari ibyaguteye amasezerano yawe yaragucumuje, cyangwa hari ibyo wagiye uhura nabyo bigatuma kwizera kwawe kugabanuka. Nagira ngo muri aka kanya uzamure kwizera kwawe kugira ngo Imana ikugirire neza. Reka duce bugufi dusenge kugira ngo kwizera kwawe kubashe kugiraho kukuvana kandi kugiraho kukugeza. Ndakwifuriza kugira ngo kwizera kwawe kukugirire kukubera umugisha muri aka kanya mu izina rya Yesu. Amen. Mana turagushimiye, ndasenze kugira ngo kwizera kwacu Mana uzamure kwizera kwa mwene data uri kunyumva, kwizera kwa mushiki wanjye uri kunyumva, kwizera kwa ababyeyi bari kunyumva, kwizera kwa papa bari kunyumva, ukuzamure ukugeze ku rwego ruri hejuru, kandi imbaraga z'Imana zikorane natwe, zivugane natwe, zibane natwe, kandi ukomeze kutugirira neza, ukomeze kutuyobora, ukomeze kudufasha, ukomeze kutugirira neza, ukomeze kuturinda mu izina ryawe Yesu. Ukomeze kubana natwe muri byose. Yesu Kristo urakoze. Amen. Ndabashimiye kubw'iki kiganiro cyiza. Ndabasaba kugira ngo mukomeze mubane natwe, mukora amashare, mukora subscribe, mukora na comment, kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kugera hose. Kandi ndabifuriza kugira ngo ubu butumwa mubugeze ku bantu batarakira Kristo. Wowe urubyiruko utarakira Kristo, ndagusabye kugira ngo wumve iyi video, ndetse nawe wakiriye Kristo, ndagira ngo iyi video ikubera intambwe nziza yo gukomeza urugendo rwawe. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, ndabakunda mu izina rya Yesu. Amen.